Ndabasuhuje kandi mbaha ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi nk'uko bisanzwe ni kuri Keza TV Show nk'ibisanzwe ndabasuhuje kandi reka nshimire wowe dukurikirana umunsi ku wundi by'umwihariko we bakoze subscribe share na comment ibiganiro byacu ndagushimira cyane ndetse nawe utarayikora ngo usaba kuba wayikora kugira ngo tubashe kubana umunsi ku wundi reka mbashimire mwese mutange inama n'ibitekerezo muri comment ni ukuri n'iby'agaciro inama zanyu zifasha benshi ndetse n'inkunga zigiye zitandukanye mugenda mutanga Imana izajya ibasubiriza aho mwakuye reka ndekere kuko ndi kumwe n'umubyeyi hano na none ndetse na Alexandre murabizi gushize twagiranye ikiganiro na Shakira ndetse n'uyu mubyeyi turaganira ntekereza ko nimba mwaragikurikiye mwumvise uburyo byari bimeze uyu munsi rero byabaye ngombwa ko ahura n'umukwe we mukora mubona gute aha ndamubona ndabona ntacyo abaye ndabona ntacyo abaye Alexandre tuguhaye ikaze rero nanone nuko mbona wagize isoni ndabona wagize isoni ntago nta mukurebana na nyirabukwe mu maso kwari ko rwa ngo ntacyo mbaye se n'imigambi numvise bamfitiye urumva yifuje ko muganira urumva yaganiriye n'umukobwa we ko tuganira yego hano se muganira ko muri kumwe hari ahandi mushaka ushaka ko mujya atara tukajya twenyine E muri babiri? Bose wamwiherero wemewe. Tutenoze. Nakubwiye ko adashobotse. Nibikira. Ushaka kwihererana n'umukobwa. Nakubwiye nuko dore nuko. Ikiganiro twagira hano hano kuri bose babireba. Urumva yifuje ko urumva hari ibibazo wenda yifuza kumenya cyangwa ibyo yumvise kandi biba byiza burakumenya ikintu wanakibareje nyir'ubwite. Hari uburyo umuntu ashaka kukubwira ikintu akanongeraho cyangwa akanashyira uko kitari ariko iyo wivugiye wiganiriye n'umuntu ku giti cye agusobanurira ibyo yumva ashaka nyine kugira ngo nawe wumve niba bihuye na bya bindi rero hari uburyo yaganiriye na Shakira nawe hari ibibazo yifuza kukubaza hari ibyo yabaza agashakira ko dusanga n'ubundi ni byaba byiza bikwibareje n'impungenge zose afite kugira ngo ngako rero tukubwira kugira ngo ibyo yifuza kukubaza ube wari wakisubiza bitewe nyine kuko ni wowe uzi impamvu ya nyayo nizere ko ntacyo bigutwaye rero ahubwo bikwiye kugushimisha ko agiye kumbaza ibibazo arakubaza nundi wenda arakubaza guhe n'ibisubizo mama wenda rero wamubaza ikintu wumva wifuza kumubwira urumva wari ufite amatsiko yo kumubwira hari ibyo wabaza agashakira ariko uyu munsi muri kumwe ngo naho yitwaye nabi rwose umubwire kugira ngo nawe niba ari no kumukubita agashyi kumuhana umwanya ni uwawe rwose yego murakoze njyewe rero ikintu nagira ngo cya mbere cy'amatsiko njya ngira n'ubu ntajya nemera kuko nibaza ngenda mubaza ngo ese kiriya cyemezo yafashe cyo kugira ngo asige umwana wanjye amusige mu nzu anatwite ayemera agende nk'umugabo neza burundu agende amute nta kintu amusigiye nta tamusezeye ndashaka kugira ngo ansobanurire ibyo bintu kuko yarabikoze se niyihe mpamvu yatumye abikora ariko njye ntabwo namusize mu nzu namusize kwa kaka wamusize kwa kaka oya namusize mu nzu wamusize mu nzu ahubwo we yabonye bimuyobeye namusize mu nzu yagiye imbere yanjye agiye kwa kaka atindayo rero ahubwo nuko mbere ngiye ndashaka ko nsobanurire kugira ngo ajye kwa kaka si ngo byaturutse ngo waramuherekeje cyangwa ni wowe yarijyanye ngo kubaye gisi ngo bari batanye ngo bamuvugisha ngo bamwumvise ngo ibyo twavuganaga ubundi nsanga ahantu nicenge kunywa akantu nkabona umuseriveri ngo n'umukobwa ngo twateretana ibyo rero biramurakaza musaba imbabazi ngira ngo byarangiye ariko bukeye ngiye mu kazi ngarutse arambwira ngo yagiye gusura kwa kaka kugeraho rero ntiyagaruka oya ntabwo uko ari ukuri uko kuri ntabwo ariko yageze abwira ko namusize mu nzu njyewe ikintu nagusabye ngo njyewe nashatse ko tuganira umbwize ukuri dusasa inzobe umbwire nimba ufite gahunda yo kubaka
uyi ubivuge nimba ntayo ureke kudutesherereza umwana igihe aracyari mutoya twagerageza tukamufata inshingano n'ese nshaka umugore hari umuntu wari wabimpatirije cyangwa hari ikintu nari mukurikiyeho ngo mvuge ngo wowe urumva nimba waramusize ukamusiga mu nzu yarari kwa kaka niba ari nawe wabikubwiye yarambeshye ikene umubyeyi akeneye uyu ubundi yose keza se wajyaga kumusura ko no atari kuvuga yashushetse ntabwo mwajyaga kumusura mwabonaga ari mu nzu yawe nyine cyarari kwa kaka aho nabaga rero yagiye kwa kaka gute yagiye nyine uko nguko dupfuye ibyo bibazo byabanje mbere yarahukanye hari ijyana kwagiye no kumusura aravuga ngo ntabwo ngo yagenda ngo tuje ngo imbokoboko ngo nta bintu nzanye ngomba kuzana ngo nk'icyesi ngo warazijyanye se nzijyana kandi mu gihe nari ndi kubitegura aribwo nakazi kahagaze ibibazo bikaba byinshi n'inzu nkayiva ese byibura wari warateguye iki mu gihe keza yari yaragiye kwa kaka wateguye iki mu gihe utari uri kumwe nawe ko aribwo wakoraga byibura ni iki wateganyije nari kuba nari ndi gukora se nkaba nta inzu nari kuyivamo hanyuma se ko wishyuraga inzu umugore wishyuraga iyihe se ko aho nari ndi njye nari ncumbitse ngaho none se ko wari ucumbitse ubwo rero bivuze ko ntabwo ufite inshingano ntabwo ushoboye gutunga umugore narabivuze n'ubundi nabivuze hakiri kare narabibonye n'ibyo najyaga mbabwira ushingira guki se wamurebye usanga yarananutse yarananutse yabaye umweru nta yamushizemo umuntu amaraso yamushyiramo akagenda amaraso yabaye make umuntu amaraso yabaye make ahinduka umweru amaraso ntabwo yabaye make niyo urebye mu jisho oya inzobe y'umweru sibaho umuntu asa n'umweru koko ntabwo inzobe y'umweru ubwo mwahuye yoza ariko atisize amavuta ahubwo buriya ni ukubera ko nta vitamine abona nta vitamine ariko se abantu bose niko babona vitamine ubigira isigaye rigura 200 nyine nakubwiye ngo emera ushyire agapira hasi ntabwo ushoboye gutunga umugore umugore niyo mpamvu natanze igitekerezo ngo mu gihe akeneye kwitabwaho no guhabwa intungamubiri mube ubumumpaye mu cyubahiro cyawe narakubashye ubundi nagombaga kuza nitwaje n'inzego z'umutekano kugira ngo umwana wanjye mwisubize ariko nk'umukwe wawe ari kuzitwaza bari kubona ari cyo namutwaye hari ubwo yari kuba yatabaje nagendeye neza ndaza ndabaganiriza muganiriza umukobwa wanjye mubwira ko akugezaho icyifuzo nagira ngo rero muje kunsenyera mwivuga ngo muje ngo kuba ngo ari kugusenyera ngo mumwitije ngo kugusenyera ngo mugiye kuba mumwitije ngo nibigenda wika ngo muzongere ngo tumwitiza reba nawe uko ameze uvuga ati tuje kumujyana burundu ati reba nawe uko ameze buse twatandukanye umugore n'umugabo kuvuga ngo mubayemo umujyanye ngo kubera ngo mubona ngo ubuzima abayemo ngo ubuzima abayemo ni bubi ejo azarwara na bwaki maze se nimba mumwitije muzamugarura uko bwabaye bwiza nese ugira ngo ntazarwara bwaki nureba nabi ese uwo mwana azamubyara ntabwo nzareba nabi rero uwo mwana urumva azamubyara mukamuha iki urumva uyu mubyeyi azabona agasombe azabona igikoma se nta muntu ubyara umwana ngo abure icyo amuha azabona hasi abantu bose badafite ubushobozi mugiye mubambura abagore ubu noneho ko ingo zasenyuka ari nyinshi ntabwo ari bose ntabwo ari abantu bose bananirwa inshingano zabo yabaye umweru ngiye ko ntawe kubera ko wowe wananiwe inshingano zawe zananiye gute se zananiye gute none se umuntu yigeze abasanga mu rugo iwanyu byibura mbwira yakwibwiriye ko burara se yarambwiye ko arya rimwe na rimwe iyo wagiye hari igihe ugenda ntamenye igihe uri butahire ntamenye nimba ari bunabe ari bunarye gute mwese kiraka iyo wagiye mu kiraka hari igihe mukora ubuse bajya kumena bitukavatiye bati ngenda tashyinasize umugore none se urumva ntabwo wahembwa ikibazo nyine aramutse afashwe n'inda wabibwira njyewe rero icyo ndeba icy'ingenzi ntabwo ari telefone aho tuba hari abantu afashwe n'inda badahari ariko twagiyeyo tugasanga nta bantu bahari nta n'umuntu yati nta n'umuntu wamuha telefone aramutse agize ikibazo kuko twaramubajije nawe buri cyo arenzaho aravuga ngo ubwo nanjye sinzi uko nabigenza none se ubu byibura ndashaka umbwire njyewe ndashaka umbwire ikintu kimpangayikije cyangwa ari telefone cyane kugira ngo
byibura ndashaka umbwire ngo ingamba nafashe noneho kugira ngo mwiteho nzite no kumwana byibura mu buryo cyangwa se unyemerere mutware ukwezi mwiteho ibyumweru bibiri mbere yo kubyara n'ibyumweru bibiri nyuma yo kubyara ni imitwe yo kumujyana ntago ari ukuvuga ngo umutware h'ukwezi ubwo se ibyo bibaho n'ese ubwo bushobozi muntu ntafite nyuma y'ukwezi nibwo bugwara bushe wisuganye kuki ibyo birakabya ukora rimwe na rimwe ubikore nta n'ikibazo rega nta n'ikintu uzaba wishinze ntacyo kubera ko uzaba guhangayitse kandi nabwo ni umutwara uzajya ukora nyuma y'iminsi ibiri umwoherereze amafaranga yo kugira ngo tumwiteho none subwo urumva none subwo urumva niba mumujyanye kandi nkaba nkajya ntanga amafaranga yo kumwitaho nkamureke aho hari n'ubundi nyuma y'iminsi ibiri ko najya nyabuneza imbuto akazibona urikumva byose bitarakunaniye ari ukumugurira imbuto ari ukumuha amagi none se nimwebwe nimumujyana nibwo nzabishobora kuzigura ari imbuto gusa ntibyakugora none hano ikindi ni iki se ikindi ni iki ko imbuto arizo zihenda arajyanye imbuto arizo zimutunze imbuto nyine imbuto nazo ntuzibona nyine imbuto zo zirahenze ibyo ntabyo ubona ntasabura none se amagi arayabona imboga se arazibona ariko ni bangahe bajya amagi yibura udufise aratubona udufi akora uturagara two ngo byose mu ndyo yuzuye ntizibarwamo n'ibishyimbo n'imboga za dodo ngombwa amagi abantu bose bafite ubushobozi bwo kugura amagi yewe ngaho rero nuko sinababwiye imboga rwatsi nini nababwiye ntabwo wowe ntabwo ufite inshingano niba abasore b'iki gihe bahugukira ibintu mu yagiye kubyara ngo muramujyanye mbere yari afite ubushake Alexandre ntabwo waguze imyenda y'umwana se imyenda y'umwana se inange nicyo nari ngiye kukubaza mva kandi none se n'ibyo ngibyo utarubizi nari ngiye kukubaza byibura ko namubajije nimba yariteguye kwakira umwana akambwira ngo ntago ntajya arabona ngo ni utuntu tumwe na tumwe ariko mwaganiriye ko mujya kumbeshyera njyewe naraje nafashe wasanga urimo uramubeshyera Shakira ntiyabikubwiye byambwiye ariko nawe n'ibyo uri kumbwira ndumva ari ibintu bikomeye ntabwo ari ibintu bikomeye Shakira umubyeyi arambwiye ati ntabwo waza utabashije umugabo uzamuganiriza none urimo urarwaza unavuga ngo yabaye umweru wasanze yisize ifuse umwana wanjye disi ikintu kimbabaje ni ukuntu agukunda mbese njye ndamwanga nkorera iki aragukunda wowe ntabwo umufata nk'uko wagakwiriye kumufata mbese nyine niba ubona none niba ngaho ni mu kabari noneho karabaye si byo umwana wanjye zitabwaho gute ibyo se bije bite biri kuva he none yabiboneye hehe ko uvuga ibyo bya mbere byahise kandi ko ntanarayeyo ko ari aba baje ko bahansanze ko natashye icyo gihe narayeyo uzanye ibyahise twe turi mu byanyu ntaryo ntakosaragira ikosa rya mbere yagize ni uko ibyo byabaye agahita ntakagenda niwe wagutaye se niwe wagiye kandi dorerera ikibazo rero ubundi ikibazo gihari nkubwire nkugire inama hagati y'abantu babiri iyo bashakanye bisaba ko bizerana turizerana rero kwihangana ubundi ikintu cya mbere ibyo rero byararangiye rugenderaho ni ukwihangana kandi ntago nigeze muca inyuma ikintu cya mbere ni ukwihangana no kwihanganirana iyo hatabaye kwihanganirana no kwihangana urugo rurasenyuka mbese hari utihanganira undi ntabwo mwihanganirana ngo rero njyewe nibyo nari nkubwiraga nakubwiraga ngo kwihanganirana nicyo kintu cya mbere no kuganira wakabaye uganira n'umugore wawe neza ukamumenyesha na gahunda erega abantu bakundana wakabaye uva mu rugo umuhaye gahunda y'umunsi wose ntabwo ibi byose byo kuvuga ngo wagiye utinze gutaha cyangwa ntiwanatashye ntabwo bikwiriye amakuru wakabaye yatangira ku gihe nicyo kintu cya mbere gikomeye mbese ubu iyo ngiye mu kazi mba nzi ngo kararangira asangahe rega nikiraka ntabwo ari akazi k'ukwezi umenye ngo utangiye saa kumi n'ebyiri ngo kararangira saa kumi n'imwe ubu yari igihe dutinda kurarayo kereka ko akunda umuntu abona akantu k'izamu ko kurarira ikintu nibyo nakubwiye rero niho warara nibyo nakubwiye ko hakenewe byibura kominikasiyo hagati yawe n'umugore wawe njyewe rega ubu nonaha impungenge mfite
zuri ya mwana ni uburyo azafatwa n'inda akabigenza se azitwara ate byiburi ubitekereje nk'umugabo we wumva azitwara ate wumva bizagenda gute Yesu urumva ikintu cyampa muhora ruko mwamujyana byibura urumva ari bona abandiho numva mfite amahoro ntuje byibura ntago uzayagira ariko byibura uzaba byibura uzaba wumva ko umugore wawe ahari atekanye kubera ko azaba ari mu biganza byiza kandi bimyitayeho uzicara wumve ko byibura umugore wawe atekanye kandi ntago tukubujije uzajyuza kureba umugore wawe uko ameze n'uko amerewe unabaze byibura natwe turi kugira ngo ugire umwanya wo kugira ngo ukore ubashe kubona uburyo uzita ku mwana. Mbese mu gihe ndahari yaba ari gukora ako kazi akageza kumureba. Icyo wenda bishatse kuvuga ahubwo wowe wabyumvishije gute kijyanye nuko yaba agiye mu rugo. Ukaba kujya mu rugo byo ntago nabyemera gihe. Niba mumutwara mushaka kumutwara ku mbaraga muzazane n'ubuyobozi. Uvuge ko mujyane umugore nawe byo kuvanga umuntu ngo gutije umugore. Nge icyo nakwemera cyo nuko ibishoboka byose ni ugushakisha nkabibona ntago nge ntago niba wenda igira itabonetse suko mba nabonye ayo mafaranga yaryo ngo no kurigura suko mba nabimwimye namushatse mukunda kandi nanye nshaka kubaka uri kumva koko muri iyi minsi akeneye kwitabwaho uri kumva ubishoboye Ndabishoboye. Uko nshoboye nge nkuru uko nshoboye. Urabigerageze. None se hari ubwo wari wowe waguhamagaye akubwira ati jyewe ibintu biranze ndashaka gutaha. None se ugira ngo umwana wacu kubera ukuntu agukunda aba yagerageje kandi natwe turagerageza iyo duhamagaye tukagerageza byibura kumwitaho. Niyo mpamvu naje kureba ariko nkurikije ukuntu namusanze nuko twaganiriye. Nabonye bikwiriye ko umuntu yaba mujyanye akamugera ngaho basi ni mwihangane iminsi mikeya nimubona binaniye muzaba ari ubwo mu mutwara byibura uranyizeza ko ugiye kumwitaho ibibura byibura iyi minsi ibibura byose uzabyitaho kabikemura nyine ni ibintu bitoroshye ariko nanjye nimbona nyine byanzeho wenda nkavuga nti byanze na wenda nababwira ariko rwose mumbabarira ibyo kuvuga ngo muramujyanye ngo mubaye ibyo kuvuga ngo muramujyanye ukwezi kumwe ntibishoboka ahubwo murashaka uburyo mumujyana burundu oya kuko ntago yagaruka n'ubundi izo mpungenge z'ubushobozi bukeya buhari ntago uko kwezi ari ubwo bushobozi bwahita buza oya ntago ari icyo ngicyo tugambiriye twebwe tugambiriye ko mwubaka kandi neza ariko umubyeyi yatahuye n'ikibazo cy'uburyo azabyara cyo kugira ngo burumwitaho nicyo twifuzaga twebwe ntago twifuza gusenya urugo rwanyu n'umugore wawe isezerano nubwo inkwano tutigeze tuzibona nta nkwano waduhaye taje ntago ubwo wasanga ariyo mpamvu mushaka kumujyana ni ikibazo gikomeye none se ubwo urabona nimba umuntu ananiwe gutunga umugore mu minsi ingana gutyo urumva inkwano zo zizaboneka nigeze mbabwira ko umugore ananiye kumutunga ntago wabishoboye kubera ko iby'inshingano wagakwiriye kubuzi ukora nk'umubyeyi ufite buriya ni umubyeyi wenda Alexander wenda nanone ubushobozi hari igihe buba buke kandi wamugani ntibabikurenganyiriza gusa nanone hari igihe biba ngombwa ko wenda urumva ikibazo ahantu kiri n'impungenge nyinshi ni uko hari igihe umuntu atekereza ibyahise akumva wenda bishobora kongera kuba ugira ngo wenda n'ukukugaya kuri umukeneye kuko ukeneye nyine nibyo ni ibintu bisanzwe kuba wabura ibyo gice ngo ukabura izo mbuto ahubwo ikibazo ni za mpungenge z'umuntu avuga ati ese nabyara bwo ntazongera akagira twa tubazo twahora agira kongera agasiga umudamu akongera akaruhuka ibyo ntabwo wabitekereza umuntu kuko burya umuntu nyine ni umuntu uwo ari we wese yahinduka n'utatekereza ibyo bintu ashobora kubikora kandi yari umuntu muzima ariko ngiye namugaruye mbishaka ntabwo namugaruye nzi ko una cyenge nageze mwanga abantu batwaye umugore yarananye ngose naba ndu umuntu kandi mfite amaboko abiri n'amaguru urumva ko nyine ni ikibazo ariko icyo twifuza nuko wamugani nkuko uvuze uti mureke wenda nanjye ngerageze noneho nshyiremo imbaraga nibiba byanze muzabone ku mutwe icyo cyo ni kimama mucyumvise gute cyo n'icyo byanze bigeze hahandi nanjye mvuga ati ngiye ni wewe ndi turugo
niho nababwiye yeah ariko mwingiye cyo nzatumukora ngewe rero urabimwemereye ibyo gye ubwo giye mwigeragezwe ngewe rero burya umunyarwanda yaravuze ngo umuntu ntatinye ishyamba atinye icyo bahuriyemo urumva impungenge dufite nk'ababyeyi zirumvikana kandi niwe zaturutseho ubwo rero nge niyo mpamvu natangiye mubaza ingamba afite n'ibyifuzo afite ariko twese nidufatikanya ntacyo kuva twemereye ko bigiye guhinduka agiye kugerageza tugiye kugerageza natwe icyo dushoboye ahubwo nawe wenda bizajya bimunanira hari icyo wenda natwe dufite tuzajya tugerageza ariko nawe natatwereka ko ari kubahiriza inshingano n'ubundi uzaza n'ubundi tuyike yego icyifuzo cyacu tuzacyubahiriza yego nicyo kingenzi nicyo kingenzi nagerageze kandi kuraje ndabifuriza rwose gutera imbere ndabifuriza ku rugo rwabo rukomera nicyo nshaka buri mubyeyi wese aba yifuza ku mwana w'urugo rwakomera yego Ibyo birumvikana ariko turi kugana no ku musozo turi gusoza nagira ngo Alexandre ngiye ngo muhe ijambo nkaho turi mu nama ubwo turi gusoza niba hari icyo yarenzaho cyangwa yumva yavuga ubwo atubwiye ikintu navuga umubyeyi rwose wenda ibyabaye nubwo ashaka ko twongera kubisubiramo cyangwa bigaruke ariko byarashize Yego ntago nabashije kubona ngo mbasabe imbabazi ariko kwa kakaho yarariho nabasabe imbabazi wenda mwambabarira mukirengagiza ibyabaye byatumye mumfata nabi mu ntwaro ukundi kuntu kubona n'ikizere mufite ko nabasha gutunga umugore ariko ngirajya mumbabarire basi mumpa amahirwe ya nyuma nkuko nawe nabimusabye nkagenda nkamuza yampe ngirageze murebe Mahirwe yatanze ntacyo mbona imbaraga zanjye binaniye aho kujya kumuzara ntaza nkababwira ntacyo ndabikurikirana hafi nafashije ndabona ubuzima buri kwa yego ntakibazo ndabikurikirana muri munyihangano ntacyo turabikwemereye rwose ndamfasha muri ibi bihe nyine ubona ibyegeze byo kubyara kamba hafi nk'umuntu akajya azakareba kamusura mukaribuka bamuhaga telefone bafite aga telefone ikibazo cyose yagira yahamagara ngutwiye ampamagara nkahita nzaniruka yego ntacyo ubwikiza nuko nta yindi mpamvu noneho yatuma havuka ikindi kibazo byibura reka twizere ko bizagenda neza kandi nawe uzitwara neza nawe akitwara neza ku buryo azabyara neza ku buryo n'ababyeyi nabo bazishimira ko nyine byibura habayeho kwisubiraho hagati yanyu Icyo kibazo cy'inkwano igihe nikigera umuntu hari ikintu yabonye umuntu aza no kwirega iyo wireze urakwa ngize ngo uravuze ngo uzirega nakwe iyo umuntu mwabanye utamusabye ngo namukwe mujya kwirega urabanza ukajya kwirega ariko ukazanakwa ukasaba ukanakwa kurabaye iyo ugiye kwirega nyine ubu ugiye kwirega ko wibye none se iyo umuntu agiye kwirega mujye mumenya ari umuco w'ikinyarwanda uragenda ukirega wamara kwirega ugasaba ukanakwa nibwo bakubabarira umugeni nibwo bamuguha neza imbabazi uba wazihawe urumva bitoroshyira ntago umugabo nibyo nakubwiye ngo ujye ufata inshingano zawe umugabo iyo wiyemeje ibintu byose urabikora ukagerageza gushaka ni nako gushobora urumva igihe gishobora no kuzagera n'izo nkwano zikaboneka buse aho mwatangiriye naho mugeze urabona nta kiyongera ushobora kuzakunda nicyo cyiza kirimo rero numva twasoza ikindi ndashimira uyu mubyeyi rwose mama Shania ndagushimira cyane ku nama uri kugira umukobwa wawe ndetse n'umukwe buriya iyo umuntu mucyashye ubwo nkaho mukubisa gashyi na wa mugari niba hari byo atuzuza neza cyangwa hari utundi tunabarimo tutuma wenda hari byo atuzuza nawe yisubiraho rero wa mugani uku ni ugucyaha k'umubyeyi ubwo nawe ni umuntu mukuru nashyira mu gaciro
nawe azabigenza neza kuko abona ko nyine hari ababyeyi bari gukurikirana ubuzima bwabo kandi wa mugana arabifuriza icyiza ndetse natwe twese n'abandi batabashije kuboneka barabifuriza icyiza reka rero twizere ko bizagenda neza ubutaha nitwongera kuganira tuzaganire ku mpundu kandi Imana izabigenze neza namwe mudukurikiye turabizi ko mukuru ko mushoboye mubagira inama nyinshi zitandukanye n'ukuri kandi ni byiza kugeza uyu munsi aho bageze ni kubw'inama ndetse zanyu nazo ni ingirakamaro reka dusoreze hano tuzasubira ubutaha.